bantu bakoranye na FBI bakoranye n'inzego z'umutekano zo muri Amerika. Abantu bakoranye n'inzego z'umutekano zo muri Amerika, uyu munsi turashaka kumva bava mu kanwa, twumve verisiyo y'abantu bahamagawe cyangwa bagiye gutwarwa mu nkiko. Ubu tuvugana, mumbwirire igihe kijoyininge n'ubwo cyo cyataye igihe mu nkiko. Shadibu mu nkiko. Jihadi twaje gusanga yitwa Uzaba Kiriho Sipiriyani aka CPP mu nkiko. Umutinganyi Kadete utuye muri Suwede mu nkiko. Inyarwanda n'igihe mu nkiko. Abandi ntabwo twigeze cyangwa bavuzwe amazina, ariko hakaba hari abantu batatu bari special. Shadibu umwamikazi w'imihanda twamenye cyangwa amenyekanye nka Shadia Mbabazi, akaba ari we ngo wari uyoboye operasiyo twakwita operasiyo Kimangwema, operasiyo Gitona. Ngo niwe wavuganye n'umu arja cyangwa umu agent wavuye muri Etats-Unis d'Amérique waruje gufata amakuru yose. Amakuru mfite ngo Shadibu ngo yamuvanye muri Hotel Onomo bajya muri Serena Hotel, bagezeyo barangije data yarahawe n'umuntu bita CPP cyangwa Jihadi cyangwa uwitwa Uzaba Kiriho Sipiriyani. Ubwo data umukobwa wari wambaye inkweto ndende, yambaye ijipo ngufi, ashyizeho nk'amataratara y'umukara, aba arinjiye ahura n'umuntu wo muri FBI, baravugana mu ndimi z'amahanga, bapima ikirere, amakuru barayatanga, burira rutema ikirere berekera iyo muri Etats-Unis d'Amérique. Ubu tuvugana bikaba byageze nk'uko mwabibonye. Munzanire Jihadi, turatangiye ni mukanya, turi kumwe n'aba arja cyangwa aba agent b'ikigo gikomeye cya mbere ku isi CIA, bagiye kutubwira uburyo operasiyo. Nubwo tugeza uyu munsi nkibaza nti ko umwe muri bo yavuze ko agiye kubashyira mu nkiko, SK urwego bakorera rwa FBI ruraza kubavuganira nk'aba aja babo. Jihadi nyaruka ngo ino hano. Shadibu nagushuje kamata mukunjo yambi. Shadi uze gufungura mikoro yawe, hanyuma Jihadi uri he? Mba nari nkiri guseka. Wari uri guseka? Oya wiseka, wiseka, tugiye kumenya yuko nari nkiri guseka pe. Mba ndarenze pe, ndabizi ko ndenze, ariko ntabwo ndi muri urwo rwego FBI nyizi kuri televiziyo. Si muri kwisekesha uretse gatoka dimu. FBI nyibona muri televiziyo. Sori guseka, nyamara byakomeye. Ubuzima. Ako abantu bajye. Ubu. Jo ya ikamanze nseke bundi ngaruki. Nguyu yaje Jihadi yaje. Jihadi gatatu. Gihe. Okay, ndasoje guseka. Ndasoje guseka, ndaje Jihadi zamuka wakabyara. Kabiri Jihadi wambere. Ndaje muri libu kwenda iki? Uretse gato kandi ndi kubishyira ku murongo. Kane. Inya. Inyarwanda. Mu nkiko. Okay, so mbisobanuye neza, ni ukuvuga ngo Shadibu Jihadi, ngiye kongera nkure mbivuge nk'uko bimeze, ni ukuvuga ngo Shadibu uzwi twamaze kumenya ko witwa Shadia Mbabazi mu nkiko, kuko wowe ni wowe wari uyoboye operasiyo nyuma yo gukorana n'umu agent wa FBI uwo bita Jihadi, twaje kumenya ko yitwa Uzaba Kiriho Sipiriyani aka CPP. Shadia Mbabazi uzwi nka Shadibu, Kadete uba muri Sweden, nicyo twamenye. Inyarwanda igihe mu nkiko, ubu tuvugana.
iyi operasiyo itegurwa ngo yateguwe n'umuntu bita Jihadi aka SPP cyangwa Spiriani uzaba kiriho afatanyije n'umukobwa bita Mbabazi wafashe ya mbere akaba ariwe n'umuntu waruvuye muri Amerika mu rwego rw'iperereza bagahurira muri onoma bagasanga batahaganira bitewe n'umutekano gupima ikirere bagahita berekeza Serena amakuru na data zari zatanzwe na Sipiriani cyangwa CPP cyangwa Jihadi amakuru aratangwa umu agent wa FBI yurira indege ajya muri Amerika amakuru twamenye nuko ngo Jihadi bitewe n'ukuntu yabikoze azi undercover ntabwo muri systeme ya Etats Unis d'Amérique we data cyangwa amazina ye arimo oya umu agent wagiye kubonana n'uwa FBI ari we Shadi Mbabazi wamenyekanye nka Shadi Bu niwe muri systeme ya Amerika ubu ngubu wicayemo nk'umuntu uwafungishije cyangwa watumye uwo tuzi nka Goregore cyangwa rekese muhungu yamaze kugaruka mu Rwanda uyu munsi ndi kumwe n'aba agent cyangwa bamaneko babiri bafungiye cyangwa batumye ibyo biba ni Shadia na Jihadi n'abasuhuje muri aho iyi ni ya bare space ya nyuma mbere yuko mujya mu buroko niko gira Ese ko muri ku ariko none wabwa mwagize ubwoba ko muri guhigima ni musuhuza abakunzi banyu wasanga iyo platform yanyu mugiye gukoresha ndimo yo kwaba kubita igihome ndacyari guseka pe yewe okay mu guseka mu ka ibintu bere yuko babikuye he yego my friend ejo bundi haba umusibe yesterday cyangwa ejo haba icyo bita live yari iriho abantu 5000 urumva Okay. So tugiye kumenya ngiye kuba turahangaha turashaka kumenya ukuri imva n'imvano yo kugira ngo mukore iyo turashaka kumenya uburyo mwafashe umuntu mugahitamo mutamu mazi abira munyarwanda bari baragiye kwishakira ubuzima muri Amerika bikarangira mu buteye ibibazo twabonye amasaha bakaba bamugaruye kimisagara ukuri kandi birababaje twatunguwe kubikije ibintu mwakoze ibiki bibabaje ariko ibiki bibabaje ubwo yishize mu mazi abira yishize mu mazi abira cyeka nimba ngenda babwira like mbabwire uko ni ibintu bimeze ego no kadete simuzi umva Jihadi aramuzi okay abashaka kuba muzi ariko nge simuzi nge ibintu nzi nimba ari kandi wowe na kadete rimwe muri muri Etats Unis d'Amérique rimwe muri mu Rwanda Okay, ntabwo nari mbizi ibyo ngibyo njye sindajya muri USA mu buzima bwanjye. Anyway, so njye umutipe yarifashe nimba ari umutipe nimba ari umukobwa tumbaza ibyo ari byo njye nuko nzi ko Cadette ariko yakoresheje nimero ya UK. Urumva? Anyohereza everything ntabwo muzi siyambwiye ngo hi siyambwiye ibiki anyohereza ibintu byose bya Semuhungu. Umva n'abatipe bose n'ibiki byose chat z'abantu batamani byose arabinyoherereza ndanamuhamagara icyo gihe nawe anyitabye mwohereza voice note ndamubwira ati kubera iki ibi bintu ubinyoherereje aba nanyandikira arambwira ati ndashaka ngo ndashaka ko umenye se mu ngo ari we koko ibintu yanyoherereje byari biteye ubwoba urumva so njye ikintu nakoze namenyesheje abantu bakorana chat nawe cyangwa bajya kumureba ni ukuvuga ngo nabahaye kasubu namubwira ati guys nimba mujya gusura Semuhungu cyangwa se mukaba mufitanye amachat kuko nyine bamwoherezaga amanudi ibiki byose ni ukuvuga kandi nari mbifite icyo gihe I was like sha mwirinde kujya kureba gusura Semuhungu cyangwa se nimba munamwohereza aba promising ngo azabaha visa yo kujya USA please muri gukora nuza nyine muri gukora mistake mwirinde rero nicyo kintu nakoze kuri Snapchat nibi ibyo bintu byose rero ari byo nzira sha umva banjyane nditegura mugani wa ndori mbogo akavari se kanye karazinzi kumeze neza so no kuvuga nimba ibyo bintu byose ari byo ari kuzira bakaba bamukaruye mu Rwanda urumva ari njyewe nyiramakosa njyewe sinziranye na FBI come on cheri ni ari guhanwa igihano nimba yaragendaga akavyora abandi ba yarabanywesheje inzoga akaba byo ibyo ngenda bizira njye ibyo ngibyo ndabizira
roho. Mm-hmm. Jihad. Oui. Jambo ni jambo. Ako se Godfa, njewe ibi bintu biri kuncanga, nibera muri iyi mihanda. Ibintu byose ujya kubona ukabona barakoherereje. Uwo se muhungu niwe wifataga kohereza ibyo bivideo yarafite uwabyoherereza. Ku buryo umuntu wavagamo akavamo n'inshuti ze Shadibu yungu nibari inshuti ni hari ama video yigeze kumufata bari kuganira bisanzwe kuri koro akabiri codingana byakabishyira hanze uri kumva agafata ama video y'abantu bambaye ubusa akayashira hanze hari nabakinyi hano abakinyi barakinyi b'umupira ntabwo bashaka kuvuga amantuze yabo amazina yabo kuko nta mpamvu nibi video byabo yabishyiraga hanze na ugagashyira hanze agashyira hanze buri kimwe cyose none se nkubaze njewe sintuye muri Amerika mwoka byaramwe kuva nanavuka sindurira indege uretse kujya ku kibuga cy'indege mperekeje abantu ayo ma video nari kuba nayafashe gute niwe wishyize hanze nabanze yumve nyine ikintu kwishyira hanze bimera ubwo rero njewe ikindi ibyo bya FBI mwoka byaramwe naba nahuriye hehe nabo ariko ziko musetsa mureke ibintu by'iterabwoba nibiki byose je nta kintu bimbwiye niwe wikiriye ibintu bye hanze ese ko yari kwisobanura ngo yari ari muri immigration habamo hoteli cyangwa yari yagiye muri visite cyangwa yari yagiye muri audite muri immigration uri kumva nimbi immigration yagiyemo yari yagiye muri visite nabwo ubwo ibyo birumvikana nyine ikindi niwe ubwe uzi biri kumubaho ni yicare hamwe afesingane n'ibibazo navuga ko yiteye nta wabimuteye rwose mwabanyarwanda mwe tujye tubwizanya ukuri bajya bavuga ngo agahwa kari kuwundi karahandurika ariko iyi Amerika bavuga ngo yatangaga amaviza sinumva nawe nta n'icyangombwa arafite cyo kumutuza muri Amerika sinumva inkingi buri uzarebe ni igitoki iyo gikigijwe n'igiti iyi giti kimunzwe igitoki kiragwa niko navuga ubwo rero njye bataza kugira unzana mu matiku yuri ya muvandimwe niyica mu Rwanda ariko ninde wamugushisha amahwemo ubwo rero mwasaze ngo abantu ngo barabafunga ngo baragira bazajya ariko ubundi muzazajya mura kuvuga ibintu biri kuvugwa muri iyi mihanda nimba ibyo bivideo byaragiye hanze ninde wabimutumye keretse nimba hari umuntu waba warabifashe akaba yarabishyize hanze nigira ubwito wabyishyiriye hanze cyokora hari umuntu wamufasha ama video akayashyira hanze yaba afite amakosa umva yaba anafite ibyaha ariko mu gihe ari we ubwe wabyishyiriye hanze none subwo murumva ikindi cyakurikira hari igiki koko muri kumva Amerika rero ubwo mwumva bajyaga bavuga ngo Kigali si ikigoma ahubwo abahanga muze kufasha Amerika siki ikindi jyewe na Shadibu n'uwo Kadete jye nta nubwo muzi uretse kumubona kuri social media n'ibyo byose nta nubwo ndahura nawe sindano mutangiye kuntangaza none se nibuva ngo ntabwo muzi Shadibu akaba ntabwo muzi na cyane ubu wewe ko turi kuvuga na hano ndakuzi wakasa mutwe we ndakuzi CPP uranyihakanye ntabwo tuziranye duhurira muri iyi mihanda uri kumva ubwo rero ibyo ubu jyewe na Shadibu na ntuzenya n'uwo Kadete turi abana ba Biden ku buryo twamubwiye ngo dadi twirukanira uyu muntu uri kumva izo za Amerika zanyu mwiberamo nimwe mukora amadega akazi bakabizi bakuramo nimba kandi bataramushinjisha ano ma video ibyo ndumva nta n'ikibazo ikindi ubwo yari yaragezi yagiye hari muri Amerika akamenya keretse nimba yarazi yuko azahatura nk'uko batura mu Rwanda hari ibyangombwa bisaba buriya hari ukuntu ushobora no kwinjira hano mu Rwanda ukibera mu Rwanda buri u Rwanda n'igihugu cyiza bya danje upfa kuba wakinjiye mu kibera mu mahoro n'umutuzo uri kumva rero hari Amerika nimba atarakaga ibyangombwa bituma yahaguma bakabara mujyanye muri izo immigration zabo iyo immigration numva yaratage ejo bundi nimba yari yagiye muri audite nabwo yatubwira wagwana ari ibiki ariko nimba immigration yari ariho nk'umuntu ufungiweyo ubwo nyine yari afite ibimufungishijeyo twebwe
njewe nta numwanya nifitiye rwose meme nk'ubu ngubu mureba hano kuba koko mu mbwizo kuri ubu Shadibu aza abo bantu ba muri iyo ngiyo za America mu byukuri koko ariko muri ariko se muri je kwijijisha muri kwijijisha muri kwijijisha ariko Godifa twijijisha gute ese buratse gato iyo FBI nimba yaranse mu Rwanda bajye muri immigration harukuntu yinji bajye ku kibuga cy'indege uri kumva none ko kubishe ku bintu byagaze maboko yanyu byaje kugira muri America barebe mu madone aya ma video naho bwawe nuko wenda waruta asa muri iyi mihanda reba hamagara abantu bari hano bayaguhe nanjye ubwanjye ndi gushaka abantu bakongera bakabima kuko sinki bigira uri kumva ahubwo bifite bwa mbere abinyihere ibintu yigira yaburaga kujya gushaka waka permanent nimba ari permanent nibiki ibyo byongereza byanyaho ngaho simba niyizye niyizye ikirundi n'ikinyarwanda ngwa tegereze azamenye wagwana akirirwa yirenza amashampanye Champagne Kigali zirahenda singare ya muri ibyo bihugu byanyu zirahenda ahubwo kiraje kibogane yakica ya gatuza akashaka ubuzima ya dasubira muri America yakayisubiramo akareka gupfana abantu rwose kuko nta wamwohereje yo the thing is as a semhungu urumva yaje bucice nabwo yashakaga ko abantu bamenya ko yaje Kigali urumva noneho ba paparazzi baramufotoye none arashaka kwidefenda icyo kintu urumva akatanya kubituzanamo seri ni wowe wikoreye ijyaha abishyira hanze urumva ukubishyira hanze rero none aje kutubwira ngo papa we ngo yari inkotanyi se zitwara kuriya naba ntangaye ahubwo ari njyewe nari amafuti yakoze naceceka cyane kubera ko ari kurakaza ba bantu bamufungishije aho ngaho bakamumanura i Kigali ari kubarakaza kubera ko ni gute wowe like warakoreye umuntu icyo kintu akakuzani warangiza ukamwereka ko wishimye ari njye natuza urumva natuza cyane ariko we ari kwereka ko like he's okay but deep down narabizi neza ko he's not iko ibintu yakoze cyane nabo ntaga ari ibintu byo gucininga kuri akuntu yishimye cyane no nge nazi Kigali urumva nkicecekera kuko ari kwiyongera bihano mu buzima bwiwe none ari kunzana nge ari kunzana for what nakoze iki kumenyesha abantu kugira ngo nibongere kuko niyo mistake nibongeye kumwohereza none se Godfa numva ngo ni FBI wow none se Godfa Shadibu yakoze irihe kosa kuburira inshuti ze cyangwa n'abandi bantu ngo batazisanga hanze bene kano kageni bene kariya kageni ikosa yakoze ni irihe kuba yaravuze bati mujye mwitonde mwagasura mwagahura n'uyu muntu mwakavugana ayo ma video ya manudes mwohereza aha ndakubwiye ngo ndabafite nk'ubu shatse najya nayo kubishyira hanze yes kuko nayo ndifite yes ariko narabamenyesheje navuga ati please byibura n'abandi bagiyeyo ntibyongere kubabaho none se Godfa FBI rero bari kunzi shandarenze pe nimba aribwo mu FBI none se Godfa we nimutubwire n'abantu muri hano hari abantu bakuru bazi gutega amatwi apana ibintu by'ibivagundu biri aho ngaho bigendera mu Kigali hari abantu bakuru kandi bazi ubwenge nimba Shadibu yaranditse akavuga ngo bantu mwitonde mwirinde ibyo mukora byose mwigengesere muramenye ntimukohereza amavideo ndacyafite gukora bishyize kuri nuza kuri social kuri nibe nawe uracyabifite njyewe nk'ubu hari amavideo yangeragaho y'abakiriya b'umupira ba muri kino gihugu ahubwo buri kipe inimbwira uti duhereza umuntu wacu amavideo waba ufite ayo mavideo nziko nayashakira hasi nkayabona nubwo nakiyafite nage ubwo bajya gukina umupira nkayashyiramo bibahe amavideo amakiri oya ndaje mbisha ndaje nongere mbisha ndaje ndandikira akadeta no nkaba nabandi bohereza amanu kugira ngo bazabone visa yo kujya
Yes, izo chat ni ibintu mani byose yarabinyohereje uriya mu type n'imbere n'umukobwa simbizi yarabinyoherereje gira ubwoba nge nagize ubwoba ndamubwira ati mani kwe kinyohereje ibintu ngo ndashaka kugira ngo umenyeshe Mungu ari we Allahu akbar ndavuga ati uzi n'ikinereka mumenyesha abandi bantu birinde mani kuko ndabyibuka mbyandika mani abantu banyandikiraga kuri nuza kuri Chris Snap, Chris Snap, Ujangunanje, Unaji, Kwasim, Uchingwan, Ungo, Situkan, Wanam by Yukan, Nam by Damuka talking your as the photo and Devin in Bangofi. Never call it down with it. Rumba, said Nissan, our government was very well. She's Abanye Kigali bose nabonye bararangiye kuko icyo gihe message nabonye man mu buzima ngo nanjye ngo naramwandikiye ngo ukine bikingo ndavuga ati eka nze ndebe nimba nkufite wowe ahubwo wari umeze nka 15 ahubwo abantu nabacijemo ijisho ndavuga ati eh kumbi nawe se kandi kugezana n'izi saha nimugire ngo buriya akabaye twende ntikoga namwe mukomeza mugenda mukaraga ubwo busa bwanyu azabafata ama video igihe kizajya kigera abakiriya nabahaye warning nawe gati mbabariye nimuka ngusheti ngo nanjye ngo nakoze ibi n'ibindi ndavuga ati ariko kodifa uzamba abanga yarabu dufite muri iyi mihanda wowe ntabwo urimo ariko yatamana ko nawe ari zo system urumva so nimba rero nibyo kosa nakoze nta muntu nashize hanze nati ibyumba habikipe we ibyumba habikipe okay nyuma y'ibi nyamanza ngo mbakipe se yego komana yego uza abahungu bo muri iyi mihanda boherezaga ama video yabo y'udupipi twabo ngo barashaka visa we ariko umuntu ari kubaha visa nawe atibereye ngo nawe ahari ntayafite so nyuma y'ibyo byose ntibwemerera kubayo ngo ngwe nyuma y'ibyo byose uko dutangariza ko bigize icyaha bakaba bagiye kubatwara mu nkiko mwabyakiriye mute ariko ndujya mu nkiko n'indi ibyo bintu byitaye ubu mu nkiko baraza ese Godifa ubu mu nkiko baraza kuvuga bati mwabujije abantu gushyira hanze ubwambure bwabo icyo nicyo kibazo mwashyize mugenzi wanyu hanze bimugirira ikibazo none se nitwe twamushyize hanze cyangwa ndawe wishyize hanze niwe wishyize hanze sheri urumva ajya rero mbona niyemere nuza ibintu biri kumubaho abimeriti sibyo like nta muntu njye nifuriza kugira ngo afungwe cyane rwose naje kwidefanda mu bintu by'amafuti urumva ibintu by'amafuti nka biri sheri wari guha abantu inzoga ukabasindisha ukabafata video uri ko mani ibintu ubwiwe yisohoreye hanze ntabwo ari njyewe ntabwo nari nzi wagwana ubwiwe kubona urabishize kuri social ni ikibazo noneho nubwo njye nashize ayo ma video naranditse ubwo se None se Godifa yo ma video hari ubwo YouTube imbuga nkoranyambaga zayakira siritu nko kuri Instagram hari ubwo wabishyiraho bikajyaho nibahita babiboroka so byageze hanze guterera ibyabo ibyakoreshejwe byageze hanze guterera ni se muhungu bwe wabyishyiriye hanze none se koko none se Godifa shadi baba muri America ehe kandi kandi bari wahuye n'umu aja wawe ntuza muri kandi bajya ngo ntavuge byose so anyway ibyo ni byo aba bantu ba FBI ufuga ngo baje mu Rwanda uzi ko namwe mushobora kuba mwavuga ibintu bitafututse iyo binjiye immigration irarikodinga sibyo abantu baravuga aba naba bakora bahagarariye mu rwego ari kwiteza ibibazo cyane rwose ari kwiteza ibibazo cyane ari kwiteza ibibazo ya ari kuremereza ibi mba kubishyira hejuru yakomye guceceka ubwo arasobanurira igihugu ukuntu FBI yinjiye mu gihugu ubwo warabizi
kuweping umuntu sheri ibaza ahantu bakwirukanye USA uraje urumva none se ubuko ari mu Rwanda ubwo wa mwana yongiye akaza gutanga ikirego hano mu Rwanda mwabigenza cyangwa umuntu akintu mpa nawe ariko ngiye ikintu nanze no kurepinga abana bandi babana yabasindishije urumva ibyo ngibyo simbizi mwe mukuntu mubitekereza nimba ari ibintu muciringa cyangwa mukumba ko no man kurepi mwana wa musindishije ni viol urumva so uko mubyakira kose ibyo ni byanyu ubwo namwe mwaba mumbaye nkawe ako nge ntabwo nakomera icyo kintu umuntu w'umubyeyi mfite abana babiri se umwana wanyu nkabona wa mubyoyi nange namwe mujye mwishya muri cyo muri umubyeyi we aba ameze gute come on gusa umuntu ikintu kimukumvikana mukakora izo staff nake it's fine ariko wa musingishije gufata video oya none ukongeraho gufata video no no wongeraho ukanafata na video yes eh shiri namwe mujye muba umuntu mujye mugira ikintu cy'ubumuntu eh shiri ntabwo na I can't cyangwa ese ubundi Godifa tubaze ikibazo ko wari uri muri iyi mihanda afungwa wigeze wumva haba jewe haba Shadibu cyangwa nabandi dukora ama space cyangwa ama live tuvuga ngo arafunze tubwiza ukuri mwari kubikora gute kandi siwe waje tukitangariza si byo gufukwa ko mwari kubikora mwari kuzikora gute ko mwari muzi ibyo mwabaze ngo iki ikindi anirisobanura yasobanuye yuko ngo tari iby'ama video ngo yari muri imigarasi ahubwo abantu muvugana mu mutubarize muri imigarasi wari uri muri audite narwo ngo tubiye mwiteguye kujya mu nkiko ariko izo nkiko turazijyamo gukora iki harakazi dufite mu nkiko Shadibu jihadi igihe inyarwanda ngo turajya muri ribu twakoze iki najya muri ribu nakoze ahubwo ndi kwibaza abaza abafungana n'ibinyamakuru ubu ngubu ureba igihe cyose bimaze ubu ni bwo mwibutse ko ahubwo namwe nawe yifashisha arashaka kureba igihe gishize ubageza mu Rwanda ese mwamubonye ava aza mu Rwanda ejo bundi ukuntu byari bimeze ni nka kwa kundi bavugaga ngo uko nagiye i Bugande ubu niwe ugomba kuvuga ngo uko nagiye Amerika ubu ajya i Kigali ubu nibwo yibutse ko Shadi ari umuntu ngo wagiye gutya muri FBI bikiri wow ahubwo se ndashaka kubaza ikindi kibazo izo FBI zinjiye mu Rwanda gute ahubwo natanga amakuru ashingiye ku bimenyetso izo FBI imbere kugira ngo zihure na Shadibu na Jihad zashyihe mu kirere cyangwa mu butaka natanga amakuru ahubwo inzego zibishinzwe zakamubajije izo FBI igihe zinjiriye naho rero ibyo ngibyo muba muri kuvuga shaha umujye mwituriza mureke kuza kudramatiza ibintu no kwigira beza cyane no kwitagatifuza uba bana ubu se Godifa murabona atari ugukina ku mubyimba nimba ibintu biri kugaruka iyi nibyo bintu yes exactly mura ngongo ariko ariko muzi n'ikindi reka nze kwanza nibyo bikinyi bya hano mu Rwanda n'ubundi nta mazi bimvomera byo gakubitwa n'inkuba niyo babihembye ntago nta na kimwe duhura nta na kimwe tuziranye reka nze ibyo bikinyi bizi ko byoheje imboro zabyo kururi ya munyamerika nze mbyake kadete mbite hanze ndabita hanze noneho nabifitiye imbuwe sha uretse nze ndebe ko ibyo mbibona ahubwo reka nze mbwire kadete nze nkwereke ukuntu bigiye kugenda kuko jyewe ntabwo gigira wowe baragukatira burundu oya ntakungatira burundu ningira amahirwe nkabibona mwamaze gutegura abanyamategeko eh baruzuye baruzuye ariko abanyamategeko bajya kuburana iki ngo FBI yinjiye mu Rwanda ahubwo abashinzwe abinjira n'abasohoka basobanurira afande uko FBI zinjiye mu Rwanda ariko uziko musetsa ariko ye gotwa ekanze ngize se muhungu twabaye inshuti rwose mwaravugana ngo ariko cyo mwapfiye ntabwo nshaka kukivuga oya Shadi nubwo nashaka kuvuga nge ndi kwigira ndi guceceka ari ukuntu nigeze kumuhamagara ndi Tanzania urumva yego ndi muri shonda muhamagara kumbi yabaga ari gukora manuza screen record
ari kubikodinga shere aba bihaye the cats mbambibonye kwa the cats ndamuvugije ndambaga ati byari ngombwa koko se muho ko ibintu byose tuvugana cyangwa tuko man ubujyana kwa nuza nyine nibyo bigushimishije ma mbamuvanye shanda mwihorera kabisa uretse gato mwaravugwa muhamagaye uri muri show uretse gato none se bundi godifa ntabwo wigeze ubivuga ntabwo izo fite warutarazibona tugende gake ndashaka tugende gake muvugana ni uwari wese hano nukuvuga ngo akoraga nuza record so ibyo bintu nise yambayeho okay nta nubwo byari birenze na nibere muri show ibaze none habandi abandi bakore ibirenze like bari kohereza ama video ama nudes so navuze ati reka mbamenyeshe ntibakomeze gukora icyo iyo mistake urumva icyo kintu nakoze rero nimba ari cyo nzira wallahi valise yanjye irahari icyo ndi kubaza hari ukuntu Shadin ntabwo nshaka kwinjira indipu uvuze ko mwari inshuti sibyo uyu CPP bari inshuti Jihad bari inshuti magara ne wagiye kumwaje cyane rwose cyane pe na cyane magara byaje kurangira gute mushobora kuba mukorana n'inzego z'umutekano nge ntabwo nafatanye naho ba mudipoti iki cyaje byagenze gute n'iki turi inshuti mwapfuye iki ku buryo bigeraho ngaho numwirwaga ari na mpamvu yane kujya kubabwira bose kuri social media urumva hari harimo n'inshuti zanjye hari harimo n'inshuti zanjye urumva Godfa urumva we icyatesha dibu kw'abashwana nuko yaburiye abantu ngo bareke kujya boherereza ama video n'abajye bajye birinda ibintu byose bituma abashwana njyewe rero icyatumye dushwana naramuhamagaye ataranaverega nayo kigenda mbwese iyo ufata ama video y'abantu muri cyamanuka yashye ukabyohereza abantu cyangwa umuntu w'inshuti yawe uba wumva nasoni ufite koko ahubwo si iyo ubifata uba wumva nasoni njyewe narindi no kumugira inama ati yego ko umukene wo mu Rwanda ino ndushyi irangira inama nkande ngiye ko ndi muri Amerika urambuza gukora ibyo nshaka nkande ko ndi hejuru mu bicu ndi muri Amerika ndi gushakira abana ama passport ku buryo hari n'umwana yigeze kunuma hati ngo genda Jihad muvugane ibya passport ndafise mwoka byaramwe uyu mwana ndavuga nawe ibya passport gute ko ntari buze no kumenya wagwa ndoke rero nimba yakwemereye kukwishyurira kugushakira ibintu byose bya visa n'ama passport no kukujyana muri Amerika mukomeze mu bidiring giye mugirana namubwira nti kose noneho reba ugeze naho wari codinze Shadibu kishuti yawe muri kuganira nta nibintu bibi muri kuganira ukabishyira hanze ubuse koko umuntu azakuganiriza kubitse nibanga shuti yanjye ubwo rero aravuga ati namwizamuyeho ngo nanjye nifatanije nabo bari kumushyira hanze uwabimuhaye niwe wabishyize uwo yabihaye witwa Cadette niwe wabishyize hanze niwe yabyoherereje none se bubaze ngo bari aba bestie yego bari aba bestie ahubwo umva ukuntu bimeze mumpamagarire no witwa Dadido Maximo hari ize ziri mu mihanda nazo zicapye gutya sebuhuku yagiyeyo urumva ubwo nimuvuga ngo ni ibiki ubwo simubona ibintu ari gushaka kwikuririza azamura ibintu nibyo bintu ndi kubabwira ubundi Godifa ukurikirane umurundi witwa nimba ari Bishas nimba ari Biki tubigwarye ibiki nawe w'umurundi nawe birukanye muri Canada alors ariko kuki mutamenya ko n'abantu bafite ibintu byanyu mba mwaragiye mwandagarika ahantu hose mugeze ndadi ngo byagenze gute buretse gato buretse gato mu mumbarizo uti se mungu yaba yaragusuye muri icyo gihugu urimo ibyo byagenye birahagije turashize akindi ibyo byagenye ndapfunda ibyo gusa uti se mungu yaragusuye muri ibyo bihugu urimo ubwo turahita tube umva abakinnyi b'umupira bo mubambwire nimuzajya mutera igitego mujye mumenya yuko bamwe na bamwe ama video yanyu ari mu mihanda amanitse nk'umuntu wari ufite server batangaga amakuru muri Etats-Unis d'Amérique ariko Etats-Unis d'Amérique ubushadibu ariko yagaragaje ko ndi kwibariza
ariko ubundi ariko Godfa cyureke cyo Godfa ariko Godfa nkubaze Shadiba ari kwishashabira muri iyi mihanda ngo abana be babeho ari gushaka ubuzima ari kujya arajya kujya kureba ababa muri FBI cyangwa abakamerika thank you urabona ubona kweli ndasubira mu magambo nkuko yavuze aho ngaho kabisoso uvuza ka ndasubira mu magambo nkuko yavuze Nima mutabona kuriya muhungu afite ikibazo. Munamwe mufite ibibazo. Yeah. Sheri ntago ibintu yakoze biri normal. Mugomba kubyumva ko bitari normal. None se Godfa, twibukiranyije fungura mic yawe Godfa tuganire. Twibukiranyije ejo bundi twari dufite umuntu hano muri kwano kuri Twitter uryamana n'umukobwa baryamana agafata amavideo n'amafoto akabishyira hanze harimo namajwi ye ntabwo twahagurutse tukabicyaha ubwo twaba twarakoze ikibi bwizukuri ese akwe kigo dufata atari kufungura mic ndi kugaragara buri ari mu nkuru cyadibu fada uramunyumva ntabwo muri kunyumva noneho turakumvise Shadi uranyumva? Wacyo tare mu Godfather kwe icyo tare kufungura mic yawe. Ubwira Shadi ngo ntabwo ari kunyumva jiha. Shadi ntabwo ari kumwumva, gende kukumva. Nge ntabwo ndi kumwumva. Ewewe, igera mu barije niyo mpamvu ndi kumaza ntasubise. Mubwira manuka yongera garuke. Ngo manuka wongera ugaruke. Uko ngiyewe ndi kumwumva. Ndahari. Okay. Ndi kukubaza jiha. Mwebwe mukimara kumenya iby'inshuti yanyu magara. Jewe reka nkubwire nkimara kubimenya ariko ubundi ikintu nje nifuza ndashaka ngo tumutuviri muzi ukuntu bira bintu Kadete wowe na Shadibu ukuntu mwisanze muri iyi kesi mutuviri muzi mva nivano y'ibyo bintu kugira ngo reka nkubwire jye ukuntu naje kubimenya Godfa yego jewe nari ni icyo gihe nabaga mu Gitega ahantu hataba na internet pe nkoresha ka internet ka MTN uri kumva yego hari mu uyu mwaka ngiye kubona 2019 gutyo aho ngaho turashize imyaka itandatu irashize yee kugereka ne 2019 eh ni hibi bintu byabaye erega nawe ubizi n'ibyo video ubu bifite ahubwo reka nzedaza kwandikira Kadete nongere mu mwaka ko nge mitambikura muri telefone yange rwose ibintu nabiri nkuru ko 2019 nimba wibuka neza yes ee noneho Godfa ibyo bivideo uko Shadiba yavuze ko byamugezeho nange niko byangezeho uyu Kadete namuhujwe na Semuhungu kwa kundi nyine umuntu aguhuza n'umuntu bibaho ngaho nge nkajya nkomeza tukaganira n'umuntu wo mu Rwanda nuko aba muri ibyo bihugu byo hanze nta bintu byinshi tuganira rwose cyane wafashe ukanzanira Kadete hano noneho ibyo bifitewe gena nabibonye abantu benshi baranabibonye ariko rero Semuhungu gye mbere yuko avi naha mu Rwanda yambwiraga yuko yabimuhaye hara amufitiye amabanga simenye ibyo ari byo bari gushwana cyenda mubyanda ya you are right kubera ko ibyo ari byo byose kugira ngo nanjye abime bari bashwanye bari bashwanye uri kuburiza tu Eh, uri kumva rero Godfather yari yashwanye na yari ko mu Kadete. Ubwo gushwana bari bafite ibyo bahuriyeho banaziranyeho rwose pe ntagomba no kumenya no kujyama. Rimwe twari turi kumwe rike igihe yari naha. Arambira ngo ari gushwana ngo ari gusera na Kadete ngo kandi amufitiye amabanga ngo afite ubwo bakwaza bitahanze. Ndamubwira none se nimbuzi kumuna kubikiye amabanga. Ko kuri isi umuntu ugufitiye amabanga umuna unigengesera wamubaniye neza. Ibyo nibyo ngamugese kucyukunda gushwana shwana n'abantu uri kumva
noneho ugiye twa turi no kubivamo mvuga kuki ukunda gufata ama video nimba ari umuntu muryamanye nimba ari nukoherereje kuki udahita unabisiba cyangwa ngo bibika ahantu kure ubukoko ibi bintu ntago bisajya bigukoraho rimwe na rimwe ntibizagukoraho umva rero Eric yumugira inama ububaye nk'umwanzi we cyangwa umuntu muhanganye genda muzi n'umuntu ishuti yanjye sibyo noneho ngiye kubona mbona kera kabaye mbona ama video ara ari tangiye kuzenguruka abantu bakamamagara ngo ariko se jango kutaturanguza izumushuti wawe ntizihe se kandi ngo wowe ufite byose ngo abayabiguhaye uri ishuti noneho kera kabaye nange mbona biraje uri kumva ndabireba kubitwa n'inkuba hari video ijyana n'amajwi ngo deba ngo ako ngako ngubwo kasinziriye kera ngo ndaka video ndabona ama video mbona ama ego ndavuga busubirahe ndamutelefona Eri ni wowe wo kwifata ukoherereza umuntu cyangwa abantu ukishyira hanze ukivamo nk'inopfu be naka kajye ni koko mu buzima ukishyira hanze ukaryamana n'abantu ugashyira hanze none uyu wari yari yasinziriye ukishyira ijambo yambwiye yarambwiye ngo ehe ngo nawe utangiye kwifatanya n'abanzi banjye genda wibane nanjye nzibana yego komana akora live aravuga ngo abantu bagiye kushyira hanze ngo harimo Cadette ngo na Jihad njyewe ntazi habari arantukasha none umbwira Cadette ntariko bimbi ibi byose kora live rimwe nagiye gukora live ahantu mu nyakabanda nta na internet gena rifite rwose mu rugo ya MTN yaracikaga ndavuga nti mwabantu mwe Eric ari kumbeshyira ngo namushyize hanze ibintu bye niwe wabyishyiriye hanze atarika ama video ateye ate ko tutanayaze nange ubwa kandi Godfa kuri Instagram ntabwo washyiraho video irihimo ibitsina n'ibitindi gasani byose n'ibibaho n'ibyajyaho rwose bayigufungira uri kumva ndangije ubwo intambara y'urugamba itangiye gutyo Eric ya uwo mukadete nawe yaje kuri live yanjye bidateye kabiri ashyira hanze n'ama video ubwo Shadibu nawe yamaze kwandika ati shuti zanjye nta na video nta nifoto ashyize hanze pe bantu mumurikira bantu musura se muhungu bantu bishuti ze bantu mwohereza ama nudes bantu muvugana mube careful kuko araba recording abandi akabafata amashusho n'ibiki byose muramenye mutazisaba mwasandaje mukisanga hanze nayo magambo amwe namwe muri ayo magambo yakoreshaga Shadibu nabo uri abantu gutyo aba baye umwanzi wa Semuhungu nabo aho urabyumva mukuba umwanzi wahita azana bya bi audio bya bi video baganiraga Godfather aho ngaho rero aho ngaho Godfather umwana ya fashe video asinziriye ibyo Jihad ari kuvuga yaranyandikiye arambwiye ati nagi wacu iwacu ntago babizi ko ndumuki ndumuge urumva so please nkoriki like kubera ko deja nimba iyo video yifite abantu bose bagiye kugira kandi nambwira ati rero kandi nzamubwira before yuko ababyeyi babibona wegende wicare kuko deja yagiye hanze iyo video yagiye hanze nimba nyifite ubwo uzi abantu bayifite deja warangiye wicara uganiriza ababyeyi bawe babwire ko uri umubyi urumva ariko shiri wumvishe amagambo y'uwo mwana mani ntabwo byari ibintu by'ingombwa yaramuraburije muri make urumva ok tukira aho ngaho Shadibu mfite ikibazo nshaka kukubaza Eric yari inshuti yawe sibyo twumvishe ko Jihad w'icyo bapfuye ni uko Jihad yamugiriye inama akamubwira kuri gukora ibi bintu ati nawe ubaye umwanzi wanjye agahita amutumura akamukorera Shadibu inshuti yawe magara mwapfuye iki kugira ngo bigere hariya mbere yuko ntabwo yari inshuti yanjye magara kandi ikintu twapfuye nani ikintu twapfuye actually kubera ko njye nimba n'ubundi umuntu uwo ari wese ashobora gufata video amakuru avuga ko mwapfuye akabanga eh genyine ni cyangwa ariko uzi ko byavuzwe byaravuzwe ko mwapfuye wababajwe cyane ikintu wapfuye na Semuhungu kurusha irindi barabashije nango ndakuze bihagije ntabwo ari uko nguko ntabwo mwapfuye ntabwo mwapfuye reka oya njyewe ikintu nanze ni ukubona video ari gusama umwana urumva asinziriye icyo ni cyo kintu cyambabaje ubuzima ari nacyo kintu cyatumye njya kubivuga kugira ngo birinde urumva
uriya mwana sinari muzi usibye ko ariwe waje kunyandikira arambwiye ati Shadi video uri kubona ni njyewe urumva atari ko mu rugi wacu ntago babize ko njyewe ngahibaze ya so n'abantu bari mu dini cyane donc urumva ukuntu disappointment y'ababyeyi bazagira ndamubwira ati rero reka nze mubwire ngo wowe genda uganirize n'ababyeyi bawe kugira ngo iyo video nibageraho ntibazabe surprise urumva ashobora kuba rero yarabaganirije wenda bakabyemera akaba ari niho bahise bazana iyo kesi yo kumufungira urumva so njye nta kintu napfaga na semo abe na kimwe ni njye naramukundaga naramubwira ati umva nta muntu wakujajinga do you urumva niyo mpamvu twabaye inshuti ariko amaze kundaburiza nanone yarandaburije ndanabyakira njye mpita nkuvana mu buzima bwanjye ntabwo nakogorora iyo revenge ku muntu shiri umva I know how it feels ariko na nubwo wiyicara ngo yicare abone ko ari karma iri kumugaruka mu buzima bwiwe ntabwo ari kubibona ntabyo abona ariko se Godfa ndi kukumva ubu ngubu koko urabona twashyira umuntu hanze ngo bitumarire iki mu by'ukuri inyungu twakuramo ni iyi nyirubwite ejo izyade nabizi ko giye kandi nyirubwite ari wowe ese Godfa ndashaka kukubaza ese nkubaze ndamutse nanabishyize hanze n'urugero uretse ko bitanabaye njye namugiriye inama nshyize ibintu byawe hanze wabimpaye cyangwa ikosa ryaba ari iryawe umushyize hanjye njyewe ikintu kiriho njyewe cyantangaje ese mwari muzika ibyo ngibyo bavuga mwakoze nk'uko twabibwiwe ejo bakabidutangariza ngo kuko babidutangarije ejo ko ibyo mwakoze bigize icyaha ahubwo niwe wakoze bigize icyaha ari nabyo ni nayo mpamvu ingaruka z'icyaha ari zarimo n'izisa none se wazajya kubaza muri ribu nta cyaha mufite ibyo byo kumushyira hanze bikaba ariko turamushyira hanze yarishyize hanze ubwiwe gute siwe wishyize hanze urumva ubwo urumva atari we wishyize hanze koko Godfa abanyarwanda bari ariko bo ntabwo bari gutekereza umuntu yafashe amavideo ari gusambana n'umuntu cyangwa yanarangiye cyangwa n'ibiki byose abyishyirira hanze w'ubwe nyirubwite kandi twaduhari asambanya abo bantu noneho buretse gato nabaga muri iyo gurupe nabaga no muri gurupe yiwe migambi nyawe namubonye hano ari hehera nawe iyo gurupe twayibanagamo kandi uyu namukekaga buretse migambi ari hehera migambi nyawe migambi nyawe oya umva ukuntu migambi nyawe bimeze ndabona yanavuyeho hano iyo gurupe bahoraga banamugira inama bati ko kugatinya kugashyira amavideo yawe hanze uri kumva iyo gurupe nanjye nari nanayirimo yiwe pe na migambi n'abantu benshi bari bari muri iyo gurupe benshi cyane mubwirire migambi agaruke turya shoga yewe nari nadimini w'iyo gurupe mukubaze muti izo saga z'ayo mavideo mwese ntimwamugiriye inama mukumirwa mumubaze migambi wo muri made in Rwanda yego allahu akibar uyu namukekaga oya buretse yari ari muri gurupe gusa nk'uko nawe waba uri muri gurupe ibintu bikaza bikagwamo uri kumva bakabiganiraho nawe ubwe baramubwiraga bati ariko abantu muratekereza koko ugafata amavideo ukayashyira hanze izo saga zaje nawe arazimuka uri kumva abanyarwanda hano barabizi uretse mwebwe wenda muje ejo bundi ariko abantu barabizi maskini n'ubu hari umuntu uri kutwumva hano izo videwo azikenyereyeho kandi njyewe ntazo ngigira njyewe rwose byanavuye muri telefone yanjye kubera guhindura n'amatelefone nkanabisiba sinjya ngira password muri telefone naravugaga mana yanjye mu buzima bwanjye hatazagira umuntu unayifata akabisanga yewe iyo nkeneye kureba ibintu nk'ibyo by'abambaye ubusa njya kureba uwitwa Odette niwe umpasho uri kumva naho ubundi abantu bose hano barahari mana nyagasani mwarangiza ngo abantu bamushyize hanze ese ubwo mwagiye mwitonda koko iyi amerika mwamudukanyije yaratubwiye ngo agende muri amerika
ngo mwampobome muzaruhira mu Rwanda we shadipu uzaje nduturira indege we jihadu zakuma mu biryego gapfawe ego yesu ahunga mugunyi bukirize turakaza neza muri Kigali duhurire mu buri migandi nuwo migandi suyu uyu mbi yore nguyu kumbe migabe zamuka hano oya buretse gato mbanze bisubiremo nguyu migambi nawe ashobora kuba byibuka kiri ntimirize iryo tara ashobora kuba byibuka migambi nimba wibuka neza hari groupe twabanagamo ya Semuhungu ibyo bidega by'ama video bitangiye kuvugwa muri mu bantu bamwe na bamwe bamugiraga n'ama bakamugira bati ukafata ama video uko kugashyira hanze ku Rwanda nimba taranatangaga icyo gitekerezo iyo groupe migambi nawe yarayirimo kuri kuba bari kumugira inama migambi uvuye mu nkejo bundi Nyagatare wisanze oya reka kuzana icyo nzibyo byo kuva mu nka kazigwemo nawe uzireka kuza kushinga migambi ngwino so di haza ko ari kizi niwe wazishyiraga hanze urumva ibyo bifitewe twabiganiraga tukavuga mu buzima noneho njye bakavuga ngo ngo jihad ngo afite ukuntu njyebo nibyo video byari bitarangiraho mbibona yego komana mubwiye byonyine ngo video mbonye fite zimaze kungiraho yahise ambwira ngo ubwo nifatanije n'abanzi ngo bamurwanye mwuka byaramwe ariko kuki mutazana kadete ubundi ariko se kwari kwandi jihad kubera iki ukonze kufitemera kadete wamubwiye akazana we azabye bidi ni wowe ndabona kari honorayine nama namwandikiye rwose ntago ari honorayine uri kugurira amayinite umuhamagare direct yangurire yashyire kuri hor dreamite aho ngaho muhamagare abashaho kadeta ze naje muretse yose atavuze nanda ubundi tugiye kumenya uko hagira umuntu mpa nimero ya kadete cyangwa oya cyangwa n'urukero tari kure uzase nkubaza Semuhungu uri kumva nagerageza kuvugisha rimwe mu buzima bwazakubwira uti ama video yawe yagiye hanze cyangwa n'amafoto n'ibintu byawe byose byagiye hanze wari warabyoherereje umuntu witwa nde nuva ngo uwo nyira uwo kadete niwe nyirabayazana ariko se uyu kadete we ni igifantome wavuganye na Shadi Batamuzi nimero Shadi yayikuye he wavuganye na Jihada Tamuzi uwo muntu waje none se mubaza ikibazo kimwe ubu ngo ubushaka nimero ya Shadibu nange ubwanjye winyatse sinayiguha n'urugero so ayimpaye basi nsubiza nuko byagenze ntuyane yishyire mu nzu sinabangaga rero ubwo bije kumenyekana yuko ubwo mwitegure mutegure fayiro mutegura ubuhamya ubu ngubu inkiko mugiye kuzibona none mbabwire ngo iki ntabwo nabangaga naye ibi ngiye muri kwikaza hano ntibabidutangarije ejo barabitubwiye ejo ntibanyuze iruhande ese abantu bari hehe wowe ngo no muri ukiko muri Amerika urimo amazina yawe yashadi yambabazi ndarenze ahubwo ukuntu jihadi aho Eric wakunda jihadi ngo jihadi ngo ntabwo ari mu nkiko jihadi baramuregera Kigali ariko muri system ya Amerika ntabwo jihadi ngo amazina yarimo uza bakiriho Spiriani KSPP so ni ukuvuga ngo ahubwo Shadibu ndumva arenze zakubwira urarenze ja uri mu nkiko zo muri Amerika ese ubundi nkubaze Godifa ko abantu bari kuvuga ngo nitwe twatumye bamugarura mu Rwanda ntiyemereye yuko ari we wasabye kwigarukira mu Rwanda ubwo nyine Amerika yari yemubanye super deep none mukamugiye gufungirwa iki none se ko ari we ejo bundi yavuze ko ati ni nge wisabiye kuza mu Rwanda ariko wakwisabira kuza mu Rwanda da ni hehe ko yaje kuri iki tari kumuzana hano how about that wamuzane wiki muzane mumanze muzanire Kadete Semuhungu araza kwinjira mu kanya zana Semuhungu ayongera bisubiremo nawe ubwo mubajije uti video twumva zagiye ngo muzane mu banzi nta mwanzi uraha kunyanga mu ku giti cyanjye ntabwo ndi umwanzi we rwose Godifa icyo nako ahubwo ni uri kuba umwanzi we ahubwo ese Godifa kuki uri kuvuga ngo abantu n'abanzi b'umuntu umwanzi w'umuntu ni inda yanjye uri kuvuga
Inda yanje niwe mwanzi wanje urumva nje nta mwanzi fite nta nubwo na semungu yaba mubanzi banje rwose kuki mutamugiriye kuki mutamugiriye ibanga ahubwo se kuki kuki tutamugiriye ibanga we kuki atigiriye ibanga aho wari kundara niko igira hino da aho uri kunda iyo ufata ama video ukajya koherereza abantu uri kundara are Okay. Umuntu bita Kadete reka mwandikire. Kadete ubundi ndumva ariwe nyirabayazana niwe wateye ibi bintu byose. Godifa. Umwanzi niwe niwe mwanzi we kugiti cye we wifata akajya kwigira ahubwo ndibaza umuntu utumva ni inama kuri ishura none hazazumva. Kuko aho bimugejeje arahazi ho kutumva ni inama. Nawe yakumva inama. Yarageze muri America ma muri Las Vegas. Ese Las Vegas urahakaye uhasimbuje mu Rwanda. Hello. Nuko buru kugira nama burakindida. Nama burakindi. Umunsi wongeye kugira amahirwe yo kujyayo uzitwararika. Nabandi kandi bibabera isomo. Ikindi Godifa mugire ni inama n'abandi bose mu bese muri Las Vegas mushubije ninge utumye ba ebana nkomige nkana na FBI avuye Las Vegas ahubwo subwo kubaza njewe na Shadibu turabana ba Biden cyangwa no kaze kumubwira ngo tubwirire tutwirukanira uyu muntu ahubwo nabandi erega siwe wenyine utashye mu gihugu cye wa wundi witwa ntuze we nibamucyuye wa wundi mbari wo mu Burundi witwa nimbari Bishias nimbari DJ Bishias ntabwo mu muzi ese Shadi yego baramwirukanye ava muri Canada yagiye Burundi neza cyane really yego tura ari kuribuka igihe yajyaga guhostinga muri Canada right no. Tuzani zahabera gaseda. Hey, hello. I just bro. Romba. Ahubwo katuza gakiringa bwo yaje abona jihad muri kwika mutwikira. Rekanaje gutwikira muri Las Vegas ubutwa ubu ngubu twatanga mike rero abantu bakabaza ibibazo uko bari abantu mwese mwari muri kuri space hari yirageze rekanaje mike none abantu batangira babaza ibibazo ubu space iratangiye Allahu akbar no brena godifaza ngo bimeze bite checiriwa tewari makuru mfite ngo ni Shadi ya video wayitaye hanze. Shadi ya ibyaha biramuhamo. Ngo video. None se urashinja Shadi ya ibyaha. Bihadi wibica ku ruhande Shadi ya niwe wamenye umuceri niwe waraburije umusaza. Unako musista. Shadi ya ibyaha video. Ya video ngo warifashura yirekura yo ko muri kirana abantu bose bankurikirana baze babihamye nimba barayibonye yo video abankurikirana bose kuri social media baze bavuga ati okay Shadi warayiposting cyangwa impamvu ndi kugaruka muri ako kantu uko nwika Shadi abarashaka nyine ikintu bizamuke ariko zigutwika mu gatwika umuntu akaba muri posting ngo muri ibyo bintu uzi yo video ubu ringe biracyari gutwika muzero kubona bizije muri America ariko Shadi niwe wabaye ikibazo kandi man bayohereje abantu benshi muhamagara uwo Kadete muhabwo mu mubazi ati iyi video wayohereje urasanga ariko Shadi ndakubwiye umva nuwataraza ahubwo njyewe ni ikibazo kubera ko like I'm a famous now uri kubyumva niyo mpamvu ndi kugaruka mo Shadi ariko iyo video yarasakawe pe barayisakaje oya ngo mbere yuko uyirekura ngo ubundi bari wamubwiye ngo niyo ngera kukumenyera ngo urahita umuta hanze
ngakomeza kuzivunguza kwizuma shiri yohereze ntago man shiri ntago mfite uwo mutima pe singubeje ntago ngira uwo mutima urumva now nuwo kadete naramubwiye ati kubera icyo unyuhere kubera narabibonye nge ngira ubwoba you know ngati kwe cyunyohereje ibintu ngo ndashaka umenya se muhungu wariwe kuko deja yeba yari yandaburije already so ndareba siri ndeba abana b'abahungu ndeba ama video ubwoba buranyica ndavuga ati ubu hari abantu bakikomeza kumwoherereza ball is stuff reka ahubwo mbagira inama babireke siri yonza kuba ndi umwana mubi wallahi nari kubishira hanze byose hari abakinnyi hano bazwi nabonye ari abatipe byihorereshe ariko rero abo bakinnyi abo umva shadibu sinabivuze ngo hari abakinnyi boherezaga ibintu byabo bazwi ubuse ko tutigeze tubaho ko tutigeze tubaho kubera iki nizoje mbashira hanze shiri yonza kuba ariko reka babwira akantu iriya case muri za 2021 nje nagize kuyumvaho abantu bayimbwira kera bira bintu by'ama video n'ibiki nabyumvishe kera na mbere yuko biza hashira n'igihe nge nara mvuga nti buraba byaranarangiye so I don't know igihe bya sinzi kibazo cyaje kubamo niba yaraje gushwana n'abantu bari baragiranye icyo kibazo none bagahita bamutahanze ariko cyakwirukanwa Las Vegas mva yarani depression yigendera ariya ugiye kubitwa na depression y'ubuzima ariko no brena man ariko bitewe wabimenye rya hari wowe nka reka nkubaze ibaze kwa wabagalaxy Vegas urumva umuji wa mbere ubuzima bintu tureba kuri televiziyo umuji wa mbere uyu muji tureba kuri televiziyo umuji wa mbere wo kuryo televizamo umuji wa mbere wo kwiki ikigali tugera sanga he tugacana tukazimya amatara yo kubipanga ya dutaha saa 8 cha dutaha saa 8 na shaka inzu za kabeza nyamira urumva nandi ubwo rano yumva neza ariko ari kushaka kuzituzaniraho oya cyane kamwe none se nkubwire Noble nkubaze Noble kwizo video uvuze ko uzizi uzumva hari ubwo wazibwiwe na Shadibu cyangwa na Jihad yakuyeho ntuze Mike ye ya myutinze nicyo cyane ngiye kumwibariza mwumvise ko na Nobrena izo video mwumvise kwizo kwizo video nawe erega Godfather wawe nuko wari utaraza mu bihanda kandi wari uri sazio ko nuko naje nzungu ubwo ko naje muranzi aya mwagiye mureka ne ihe se cyane ndiko kukubwira se ngo ntago tukuzo gatangira ngura nyihakanye nge nahisemo kuza ukundi neko ariko rero uremera ya Godfather ntago turabanye wamuzanye se muhungu ko akonya kamusubiramo duhari nge ntago nayo imaze niba ari umuntu ari kuri live namfasha bisobanurire Shadibu ukuntu Shadibu kabigusobanurire bigusubira oya wamuzanye se akonya kamusubiramo yekora akavuka izo video uko yazitanze nabo yazihaye okay reka mbwire umusore New Rwanda afata ijambo sobanurira abantu arizo kwa ruhari mbere yuko Nobre nagaruka ariko je wana nikuza na Kadete ntago nimere yiwe iriho wambiye kugiye kunyohereza amayinite ngo mu telefone ntayo wohereje nawe cyuceke kuri umukene ayo ereje ni kuvuga arabo muza none ariko Nobre nafungure mayike ndashaka kumwibariza ikibazo kimwe ariko nawe yoherereje ndareka ndanje makuru mfite ngo arukuntu ngo Nobre nk'umuntu horagarira iri atimi ya Twitter ngo nawe ngo bitanye mikoro nawe mwiza nawe ya muhungu mwitegereze muri aya video mufite oya nta ama video ya Nobre nari mana we nta yarimo aba bantu barimo barabyitarutsa mani nyirubwite yari ivugiye ati
Shadia, mbabazi Shadia, umuntu witwa Jihadi, nyine abantu mwantaye hanze munatanga amakuru muri kubihakana mushingiye ko nyirubwitabyivugira. None se ni u Rwanda kuki mutamubajije uti kugira ngo bigere kuri ba Shadia byari biturutse? Ese ni bamwara abantu b'icutize ababitsa amabanga habizire? Ntayo yatubikije, ntayo yatubikije. None ngo ko video za mbere zavuye kuri Snapchat ya Shadia ari nazo zamushingiye. Mwaba mwarazibonye izo video? Egora. Noneho nicyababwira ukuntu njyewe ntajya nkoresha Snapchat. Bakurikirana ni benshi. Navuze ngo hagire umuntu uza ambwire nimba barabonye iyo video kuko nabo bagira n'ubwo bo. Erega ngiye ndi gukotinga ibyo nyirubwite yavuze. Nyirubwite afite depression ni mukomeze mubaburane. None se muri icyo gihe cyose aho mwari mwaramubuze ko mutaje mumubwira ayo magambo yose. Heze twari tuzi byari byo nyine ko yaje wo akavuga ati yari ari muri immigration muri audit. Yari muri immigration muri audit. Oya mumba barira pe. Umwana yakoze ikosi bahamagara Cadet ngiyewe nje ari se muhungu nta kintu twapfaga uwo Cadet simuzi urumva yaraje status zose ubundi ni shuti niwe best niwe best wase muhungu yari besto ubundi bari naba best nyirubwita we yivugiye yuko ngiyewe ibintu nakoze ni by'umuntu w'umubyeyi yakora urumva nakoze like kugira ngo ndinde abandi bana urumva kohereza staff zabo kubera ko ni ukuvuga ngo wabaye nka mutesi Jolie na Prince Kid ubwo niko ngiye kumita inakundi ya njye nawe nabwiye bana njye mba ntago nakora ibintu mana yakuze iyo video we ntabwo ayishyira hanze mu buzima nyine impamvu mwabishyize hanze nuko mwari mubizi neza ko byamugiraho ingaruka kandi zanamugezeho mu gukora wabwa yuko ntabwo nabitekerezaga man kandi nimba ibyo bintu nimba kuko biri kumugaruka ni ukubera ko yakoze amafuti kiramugaruka none ngewe ntago ndi hano ndi kumuburanira kuba yarakoze amafuti oya ntari ibi ugerageje kumva ibintu niyo waba uri kumuburanira nta kibazo ngewe ntago nge ndi gukotinga ibintu yavuze ariko arabeshya arabeshyana rwose jiha karam we yavuze abantu batatu nibo abantu bagaruka mu kanwa ke Shadia yego Jihadi Wo Cadette nge sindamuzi. Nimwe mwakwirakwije video ndetse munatanga amakuru iyo muri Amerika. Yewe. Ubuhamya. Reka mbivuge uko abivuga. Yesaya abahereje statement. Yabahereje statement. Ukumva pe asina yatwari. Kweki yavuze ibintu tudahari. Nagaruke. Ivuye ntabwo mwari muhejwe kuyita nareke kujya kwiherera nka hariya ngo amoke no kuza kudepira ku bantu ni mu muhamagara ze hano hafite Twitter none se amagana ntabwo difata muzane mu banzi be ariko ninde mwanzi wuriya ari we ubwe kugira mwaramwanze akababitsa amabanga mukaya mukayashira hanze none bikabyara mbuga y'amwangara muzima wow washeri nuse ntabwo umusho muri oya ntaribi reka twemere ko turabanzire ntaribi it's okay ni mumuzane twe turamanuka mumubaze ibi bibazo tugiye kubaha Shadibu na Jihadi wigeze ubahereza ayo mavideo icya kabiri waduhereza abantu bakwereka ko ayo mavideo ari kuva kwa Jihad abajyaho cyangwa ava kwa Shadiba abajyaho alors
nabyo mujye butanga amakuru ashingiye kubimenyetso wavuga yuko aho yarabazwe ibyo bintu ari mwe muri abatanga buhamya nimwe mwatanze ubuhamya ehe ntaribi abafite statement mu rukiko buri muntu uregwa nurega abafite statement nayibahereze ibazwa ndetse n'ibiki byose ntari nayibahe ikindi anasobanuriye FBI igiye yinjiriye hano mu Rwanda ubwo murete mujya muri immigration mureba niba bashinzwe binjira n'abasohoka hano mu Rwanda murebe niba FBI yo muri Amerika yaraje hano mu Rwanda bwije ku mitingana ahubwo siko kusetsa murafunga umuhungu yakanije oya nafuye koko oya gaye urika ekanze ubwira ibintu byo kumugambanira ngo ntago yarafunzwe ngo yari muri case ya immigration ubwo babizi simba mu bagana muri case ya immigration yari muri audite yavuze ko ari abantu bavuganaga avuga dekat ko bavuganye avuga kasuku ko yamuhamagaye sinzi yavuze ko we hari abantu bavuganaga bahamagara kase twa tuzwa muri libu baravugana nango arumbizi se nta byo muri Amerika nge ntago mbizi nabyo twabimenya gute niba nibuka neza yaravuze ngo ikintu yarabushijwe ngo ni Instagram mbese ni social media twebwe umuntu yari ari kwijajabira yishakira amafaranga ariko ngo telefone yabaga zifite ibiganiro mwakoraga ngo byamugeragaho ibiganiro byacu se mwebwe ntimubibona mwese ibiganiro dukora ntimubibona hari n'umwe wari umwitayeho amaspesi n'amalive ya Instagram dukora ntimuyabona hari n'umwe wari umwitayeho aramushinyagurira niwe wishinyaguriye ntabwo ariko twamujyanye muri Amerika se natwe tumukuyeyo mwabigizemo uruhare abata hanze Asheri niba twarabigize mu ruhare wa Leba kamwirukana muri Amerika turabadanje. Umujye mutwitondere. Shadia hano arabigize uko yabigize mu ruhare. Nimba abantu mwese muri hanze aravuga umujye munyitondera kuko ndumva ndenze. Nimba. Ako Shadia abantu batwika baranagowe pe. Shadia kanze ugakora live FBI kuri ku mutwe. Wewe ariko murabizi ko nziranye na FBI. Je mujye munyi. Shadi Boyongo yatangaga namakuru. Bumiyo tudinde mwana wa mwitara Las Vegas none aranga hari mari. Ariko urumva ikintu ndenze nziranye na FBI. Menye kari muzahura. Yeah. Shuri ariko nanye ajya menya ko nziranye na FBI. None. ariko se Kadete mwamuzi Kadete ntago ari kuri WhatsApp rwose ngo mumwibarize ararafuko ubundi wa mugani w'abahungu bajya bavuga ngo mu mwandiko wa Semuhungu uzama abantu batatu Shadia nakomeza wandike ese ubundi kubaze ikibazo ni urwanda we ako seri urenze uburenzi baze muri uwo mwandiko umuntu nkayo ma video ya wibaze yaba yaratugezeho gute ma video erega wari inshuti Jihad ntiwibagirwe ko agiye kumwakira Kanombe mwambaye twa dupi none se nimana nagiye kumwakira Kanombe yampaye ayo ma video nagiye yo rwose umuntu wari inshuti ye hafi ashobora kuba yarakoreye ubu baze niba ya ma video yarayampaye ntari kuba inshuti n'umuntu bisobanura ko abona ibintu by'amafuta ari gukora ngo kubera ko turi inshuti yikora mbabarira akabisupportinga oya ngo nishari nishari mwamugiriye yuko ngo afite none se reka twemere ko ari ishyari avuye muri Las Vegas nitwe twuri indege tugiye mwebwe nyine umugambi wanyu muwugezeho yo umva reka nkubwire gozi reka nkubwire ni y'u Rwanda yes mujye mureka abantu bafite depression bazikirire ku bantu cyangwa bazikire ahubwo namugira inama yo gushaka umuti oya depression yaragaho nayo ntabwo wayibura wowe umuntu ukuvana Las Vegas akakugarura i Kigali wowe urumva depression wayibura ahubwo no kuba turi Amerika turi ba Biden se jyewe na Shadibu na Kadete turi abana ba Biden umva mbangire ese niye mpamvu bamuvanye hariya hantu why yegora why impamvu nuko nyine mwebwe mu video impamvu nyine nuko utekereza mbere yo kuvuga banza utekereza niye mpamvu
bamwirukanye muri Amerika. Ni ukuvuga ngo reka ngusubize. Mbabarira ariko mbere yuko bitewe uko oya mbabarira na utekereze utagendeye kuri nyiri bwite. Tekereza. Je gutekereza umuntu yandi magambo te ndindira uretse kuvuga utekereze kabiri ureke kuvuga nk'ikimara nicyo bari kugusaba. Fata umwanya utekereze. Babarira tekereze. Utekereze nyuma yo mbere nyuma yo kuvuga ahubwo utekereze mbere yo kuvuga. Kuko nuwitwaze ngo Shadi ngo jihadi kadatekereza impamvu umuntu bamwirukanye mu gihugu. Why? Yego. Ni amakosa yakoze. Cyase tubyite. Okay. None se nimba ari amakosa yakoze twebwe tubifite mu rurimi. Uruhe ruhare, uruhe ruhare. Izina Shadi na jihadi ryibagirwe. Niye mpamvu bamwiba nuko yakoze amakosa. Sibyo? Reba noneho amakosa twese erekaho reba ikosa ukora bakakwirukana mu gihugu bro erekaho njyewe ntago navuze ko ntaje kumuburanira ku byaha yakoze cyase ku makosa yakoze kwebwe ahubwo tuvane muri iyo case sibyo iryo zina ni ibintu ari kwitwaza ese kuba iki mutamubajije wowe niye mpamvu bakwirukanye kuko nago ikosa rishadi na jihadi nuwo kadete nakariko ariko kwa kibutamubajije ngo kubera iki bakwirukanye Las Vegas bro ariko dufite migambi ni wari admin ya group ya semu nago ko ngo yanyoye ibode reka oya wimube mujye mutekereza reka ho ibyo ni ibintu ari kwitwaza sheri ni ibintu ari kwitwaza ashobora kuba yaramaze nk'umwaka atari kuri social media baze kumubaza aho yari ari wayasobanuye yuko nyuma yo kugaruka nyuma bananamwirukana ariko urumva icyo kintu wowe urumva ukuntu uburemere bw'icyo kintu yakoze migambi nk'umuntu wari muri wari ushinzwe ibyinjira n'ibisohoka muri groupe ya semu oya wibeshya yari ari muri groupe meze bitese twamera gute mwa banzo bazi imishinga mfite ibindi bimaze nyuma imishinga banzo tubwire imishinga ufite 2019 mbere yuko sohoza ngwa ubiki manza utubwire ubundi kirage giha wamutanzemo urugero utubwira ko ingwa ari muri iyo group navuze ngo mubaze na migambi muri 2019 iyo group ndumva yizi gutyo aho ngaho hafa aho bamutiri bagize namase mu mbere ntabwo nayo ndi muri iyo group Migambi, iyo grupe ya semuhungu wari urimo nk'indorerezi igira ikintu bivugaho. Ngiye grupe ya se hanya grupe yitwa ngo semuhungu fans group, right? Wari umwe mu bafana wari umufatanyabikorwa. Ngiye ngiye grupe zose njyamo uri kumva? Ngamije kwamamaza ibyo nkora. Uri kumva? Gabanya ubuyu wa YouTube imikorere ntago. Nuko nawe nagiyemo, urumva? Bose turamenyana, sibyo? Yo akose mu gajaga ategura zira events zo gufasha abantu akaba ngiye aha amafaranga bwibonye akaba ngiye atuma kajyana group yose jiha uri kumva se uri kurengana nyiri ubwitaraje umva se uraza mu people umva se rwose ngiyewe ibindi byo by'amatiku by'iki rwose I'm out no kuvuga ngo uburetse gato rwose uvuze ibikorwa byose byo mu Rwanda amafaranga anyuraga kuri wowe akenshi njye atumaga ari umuntu wabyaye kubaka mujya kumuhemba ari event wafashije bakajya gushyingura ni gihaga amafaranga hanyuma tukajyana nabo bantu hano turi kuvuga iby'amavideo wanakoze ubukwe iyo group yaranagutwe kabisa buretse iyo ishu y'amavideo ari hanze ya semuhungu aza ntabwo bamwe mwavugaga ati kubera iki washyiraga amavideo ibintu byawe yego namugiraga inama kabisa anga migambi ukayobora groupe yose koko ntiwigize wifuza uziko nizo video byavugwaga mu magambo n'abantu bagiraga isoni zo kuzipretaja bamwe n'abamwe
ariko ikindi mbwira n'abantu muri hano mwa abantu mwe mudukurikiye abantu abantu magana ngahe sindi no kureba mujye bumenya n'ujya kuryamana n'umuntu gufata video sinzi ikintu ubushaka kwemeza sinza bushaka kwemeza umuntu muryamanye ujya gushyira hanze ama video ye nta kabone niyo yaba ari umugore wawe mwasezeranye je message nabonaga yari ama chat yagiranaga hagati uwe na nuza na kadete n'ukuvuga ngo ni nko gufunga I mean like ni nego nyine nevuga ati yewe uriya namurya so akahita mwereka proof urumva ko yamuriye cyangwa se yamwohereje ibyo bintu byose nyoherereza amafaranga mwihamagarije ceceka dure kubwo bukene hano Rwanda new Rwanda ngaho bazamigambi ngo yageze ntungwe no kubana migambi ari barukirwa remezo bya semu mu Rwanda tumi niko miga ko numva ari wowe wari manager mu Rwanda katubivuge gute Jewa niya grupe baje kungura mo naifuye mo wera ga wari wari watanye kugishyambere ga kuburyo sababikora nkabona ko bari kubikora bikambangamira nyine wari batangiye kugishamba bona ba migambi bakagufatanye rwo babaye ba manager groupe aho bugakubwa mu kuri pe ahubwo mubwirire n'abana ba rubangura ko izabo ziri hanze ubu iki kibuko n'abakinyi ntimureba uretse none se miga yes reka mubaze akabazo ka nyuma y'abakinyi akumva nyuma y'abakinnyi uretse abamodo abakinnyi nyuma y'abakinnyi abakinnyi abamodo nyuma yo muri reka Godfa esa Godfa uretse Godfa uretse ngo reka nkwereke uretse ko nanabikoze byaba bigize icyaha kubufashe ama ayo ma video y'ubupipi bw'abakinnyi bari muri iyi mihanda Shadi nta buzi wowe uzi neza mu kibuga. Ndi kukubwira ngo ari abantu nzi mwiruka. Jewe reka mubwire Godfa. Ariko mbona ndi kubona ari gutera ishoti nkamubwira ni lo ku mutima ni video yawe yaranda. Umva. Njya abanyandikiye icyo gihe bambwira ati ngo umva ngo Shadi. Ngo nanjye ngo nigeze kwandikira ngo se muhungu ngumva. Ndambwira ati wowe nyohereza ifoto yawe ndebe nimba nkufite. Urumva. Uretse gato nyuma y'abakinnyi nyuma yo muri Sweden kwa dadi tugarutse no kwa no kubahungu barwanda oya ha ikigali noneho abana barashize turapfuye nonsense mva narababonye none ese shadi wowe uracyabigira ko je byavuye mu telefone migamba agomba gutanga amakuru migambi uri mu bantu babanyizwa gaga amafaranga yatangwaga umva Godfather Gosa ni makuru ntayo nzi pepe. Oya ndashaka kubaza Shadibu wowe wenda ko wabibitse uracyabigira biriya bifiteho byabari abakinnyi. Mbibahe se? Murashaka mbibahe? Kandi ni ibintu narabikipinze kabisa kuko byaranyumva. Oya oya Shadi. Shadi ya Shadi utagwa mu byaha nyamuneka. Niyo mpamvu nanjye nabikipinze rero mureke kunsa nawe niyo mpamvu yabikipinze ngenda cibariza migambi naga ari bintu ntabaza ikibazo muri kuvugira namo ntago wamenya ubaza no kusubira abahungu ereka twebwe turavuga ko twe turi abahose ariko reka tubumve abahungu narabakipinze nabagire secret muragira ngo mbaraburize oya ya wiraburize rero mubabanye kuko ntahazimye nigeze nkora ariko abana babanzi none n'abana shiri n'abana urumva n'abana pe njyewe migambi ngamba sa boss ubundi migambi niwe muntu ubundi niwe muntu wakagombye kuduha amakuru ahubwo ikibazo ni ukuri kwanga kuyata njyewe kankubwire man uti kubera ndashingira ku bintu nka bibiri banzu nyuma ni wowe ibintu byose niwe byacagaho niwe wabyifite bikize niba aragiye gufasha abantu nyine niwe wari manager